Umuryango wa Otan twatahuye ahantu urimo ukorera ikintu cyitwa training cyangwa nguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV, ikaze kuri mwese abadukurikirana nanone tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu, mwaba bari hano mu Rwanda ikaze, ndetse n'abari hakurya mu bindi bihugu duhana imbibi bumve Ikinyarwanda, namwe tubahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Aba diaspora ku mugabane w'i Burayi n'uwa Amerika ndetse n'uwa Aziya, mwumva Ikinyarwanda, mutajya mucikwa gukurikirana amakuru yacu cyangwa ibindi biganiro, mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Reka twihute cyane twinjire mu makuru, nanone amakuru atari hivumbi jyuvuguta amakuru atari hivumbi tuba tuzanye. Umuryango wa Otan twatahuye ahantu urimo ukorera ikintu cyitwa training cyangwa se imyitozo ya karahabutaka. Twebwe turacengera tukagera mu makuru atahuye muba mutaramenya, tukayabazanira tukayabaramburira byihuse cyane. Otan iri mu myitozo ya karahabutaka mu bihugu, iri mu myitozo ya karahabutaka mu bihugu ngiye kubabwira kubatondekera mbabwire ahantu hose aho barimo baritoza imyitozo idasanzwe. Amakuru dufite atugeraho navuga yuko bari kwitoza, bari gukeka yuko Uburusiya bushobora kuzashoza ikintu kimeze nk'intambara y'isi, cyangwa se bukaba bwashoza intambara ku bihugu bya Otan bihana imbibi n'Uburusiya. Ngayo nguko, reka turebe noneho ibihugu ibyo twabashije gukubitamo jomeri. Tubona Otan iri mu myitozo ya karahabutaka. Aha, hari igihugu cyitwa Macedonia yingiyi yinjiye muri Otan mu 2021. Yes, nejo bundi. Ni nacyo gihugu cya nyuma cyaherukaga kwinjira mu muryango wa Otan. Iki gihugu rero mu buzima busanzwe, reka nababwireho make ya ku makuru naba ngifiteho cyangwa se ayo nabashije kumenya. Iki gihugu cya Macedonia gifite n'ingabo zacyo, mbega abasirikare bacyo ni bakeya. Gifite abasirikare bakeya mu buzima busanzwe, ariko nacyo cyinjiye muri Otan, ariko kikaba ari igihugu kinini gifite ahantu hanini hashobora gukorerwa imyitozo. Hanyuma ubu ngubu tuvugana, icyo ni ikindi gihugu cya kane mu bihugu birimo kwitorezwamo imyitozo y'ingabo za Otan, ubona zifite imyitozo idasanzwe ndetse ya karahabutaka. Iyi Macedonia yenda ushobora kuba utayizi, hani imbibi na Bulgaria, igahana imbibi na Serbia, igahana imbibi na Kosovo, igahana imbibi na Albania ndetse na Greece mu majyepfo yayo. Ibyo bihugu birayitwiki, mbega bisa naho ari byo bihana imbibi nayo, kuko nta hantu ihurira n'Uburusiya, nta nayo ihurira na Ukraine. Ibyo bihugu bigiye byakabaye bihura nayo, nibyo bihana imbibi nayo. Ibindi bihugu rero birimo ingabo za Otan nabyo birimo birakorerwamo imyitozo, harimo Poland, harimo Suede, hakabamo hariho na kandi gahugu kandi kwibagirwa ntari kubona hano vuba nako bakoreramo imyitozo. Iki ni igihugu cya kane, nacyo kigaragaye ko barimo barakoreramo imyitozo. Amakuru rero dukesha ibinyamakuru bitandukanye, Reuters n'ibindi, ndetse n'ibindi byandikirwa muri Amerika, bivuga yuko umuryango wa Otan ufite uburenganzira bwo kuba aho bashaka muri bimwe mu bihugu by'ibinyamuryango byabo. Bafite uburenganzira bwo kuba bahajyana ingabo zabo bakakorera imyitozo, dore ko baba bafite amacenga yuko umwanzi wabo
abari hafi yabo ari nayo mpamvu bagomba guhora bakoreramo imyitozo muri ibyo bihugu bagahana amahugurwa n'ingabo zo muri ibyo bihugu aho baba bari gukorera imyitozo. Amakuru yanditswe na Reuters avuga yuko ibi ngibi byo gukora imyitozo ku ngabo za Otan ngo si ibintu biba bijubu ngo ahubwo byahozeho nuko ngo itangazamakuru riba ritabimenye cyangwa se ngo rinabivuge ngo ahubwo bakaba barabigize ikintu gikomeye kubera yuko bazi ko Ukraine iri kurwana n'Uburusiya bakaba bumva ko Otan ishobora kwivanga muri ibyo ariko kandi Otan ntabwo ishobora kwivanga mu mirwano ya Ukraine ndetse n'iy'Abarusiya. Yakomeje avuga ati ntabwo ari hano muri Macedonia mbega bakomeye ikinyamakuru gikomeza kivuga ko atari hano muri Macedonia barimo barira imyitozo ya karahabutaka ati nibyo bindi muri Poland na Suede n'ibindi bihugu n'akandi gahugu kamwe gutya ntari kwibagirwa muramba barira bari gukoreramo imyitozo ariko ibyo bihugu bindi ndi kubabwira byo bihana imbibi n'Uburusiya. Imyitozo yakomeje nkuko muri kubiwa nkuko nza kugenda bibereka mu mafoto muri Macedonia na ntuzane Bulgaria nayo Bulgaria nayo ifite ingabo za Otan nazo aho za Otan ziri muri icyo gihugu nabo bayirwa bahitoreza mu mafoto urabona hano mu mafoto ingabo ziri ku butaka zirimo zigerageza gusa nizirasa zirukanka nkuko muza kuba mugenda mubireba ugakomeza hariho noneho aho bigaragara ko baba rimanuka mu mitaka indege iba ikarekura amaparachute angahe ni mu mitaka igera mu 10 ubona buri musirikare amanukira ku migozi nkuko biri kugaragara hano mu mafoto amwe nza kugenda mbashirira muri izi nkuru kugira ngo muze kugenda mubyirebera biba byiza burya iyo uvuga makuru ukagenda wereka n'umuntu icyo wari urimo kuvuga. Hari imbunda hano bayise ngo ni G150 iyi mbunda nayo ni ya Otan iriho abasirikare nabo barimo barayitorezaho umwe aba yicaye hasi undi yicaye hejuru bari isa n'imbunda ifite na jomeri hejuru isa n'imbunda zimwe zahoze zikoreshwa mu ntambara y'abasoviyete nkuko turi kubireba nayo iri mu myitozo hakaza indege ya helicopter yitwa Chinook. Hari indege zitwa Chinook, izingizi za helicopter nazo zimanura abantu mu mitaka, izingizi zikorwa n'Abongereza nkuko ndi kubibona nkuko turi kubisoma zikorwa n'Abongereza nazo urabona ko ziri ku myitozo ya danger. Hanyuma hari indi ndege nayo ntari kubona neza nayo ibimanuye abandi bantu bo mu mitaka imyitozo irakaze ibimanuye abandi bantu mu mitaka nabo bari kumanuka bajya hasi. Izi ndege Chinook nizo ziri kuboneka cyane mu myitozo zakozwe n'Abongereza. Ku murongo muremure w'ingabo za Otan ziri mu ishyamba hanga muri Macedonia urabona ko imyitozo bayimereye nabi cyane barimo barayikora basa naho bari kwitegura intambara. Abantu benshi bari kwibaza bati iyi myitozo irasiga amahoro cyangwa hari ikindi kintu ihatse benshi ntabwo babisobanukirwa neza. Hariho nanone abandi basirikare hano ubona ko bari yamboshi munsi y'indege basa naho barimo baravugana na bagenzi babo babereka ko intambara mbega ukuntu baba bakora training hano nkuko turi kubireba bigaragara ko baba basa n'abari ku rugamba noneho basa n'abari ku rugamba biteguye umwanzi. Iyi modoka rero nayo ndabona yanditseho ngo Chic Ev iriho nayo jomeri hejuru n'imbunda zigera kuri eshatu zose izo ngizo n'ibikoresho bya Otan biri muri Macedonia barimo berekana ukuntu baba bari kurya ikintu cyitwa amafunzo niba ari amafunzo cyangwa training ni nkuko nguko biba bimeze. Indege eshanu
zakajugujugu nazo ngizo ziba ziri kwerekana mbe ziba ziri kwerekana ubuhanga zifite n'abashoferi bazitwara zirukanka ku muvuduko nkuko ndi kubireba hangaha izo zose ni za Otan ku murongo umwe nkuko turi kubireba aha nyuma yaho bahita bajya ahantu bari ku mucanga n'imodoka za kabuhariwe zimeze nka za burende ubona ko bamwe bazipanuka abandi baziriho bagaragaza ko bafite ubuhanga mbega training iri kugenda neza bari kurwanira ku mucanga noneho nyuma hari amato agera kuri abiri nayo ndi kureba hano ari mu nyanja ya karahabutaka yenda kubera ko ntarahagira niyo mpamvu mvuga ko ari ya karahabutaka ariko nabo urabona ko aha hose ni muri Macedonia ni ukuvuga ngo ingabo ziba zirimo hano za Otan zirimo zikora imyitozo ku mazi ku micanga ahantu hose mu ishyamba zirimo zirakora imyitozo nyuma gatoya nanone urabona ko bafite imbunda za burende zidasanzwe nazo mbega buri imbunda yose hano ubundi kubabwira ibiri kubera hano mu gihugu cya Macedonia kuri Otan ukuntu yatahuwe irimo ikora irimo ikora imyitozo idasanzwe iyindi indege nk'ebyiri nazo zihita zongera zikarekura bo mu mitaka ari benshi cyane noneho buri muntu n'umutaka w'abantu benshi bagira nko muri za 70 bamanukiye ku mitaka niko ndimo ndabireba hangaha ndaza kugerageza byinshi ndaza kugenda bibashirira mu nkuru namwe mujye mwihera amaso mujye mumenya ko amakuru tuba turi kubaha abadafite ivumbi tuba twayigereyeyo tukabanza gushakisha niko kazi tugomba gukora iyi ni indege 720 indege nayo ya Otan nayo bayizanye mu buryo bwo kugira ngo bamenyereze abashoferi mu gihe byaba byakomeye mu buryo bashobora kuba bayikoresha iyi ngiyi 720 720 S iyi ngiyi yirukanka ngo umuvuduko 2800 isaha urumva ko kozaho giyo nayo nkuko muri kwireba amafoto zose muraza kuzireba iyi ni imyitozo y'ingabo za Otan twatahuye aho bari gukora imyitozo ba idasanzwe ku ngabo za Otan ziri hano muri Macedonia aha ya ndege nababwiye ya helicopter yitwa Shinook helicopter urayibona ko nahano baba bagerageje kuyiteruza kwa kundi ibintu bishobora kunanirana aho kugira ngo umwanza agutware imbunda bakaba bayicomekaho ikayisimbukana nibyo hano ndi kureba helicopter nyireba isimbukanye imbunda noneho mbegaho biba byakomeye bakaba banayicomekaho vuba yikayigurukana ikayitwara nkuko biri kugaragara hano mu mafoto munsi yaho hari imodoka iyo yose ni imyitozo y'ingabo za Otan noneho nyuma gatoya urabona ko hano harimo biragaragara ko harimo ingabo z'Abongereza harimo iz'Abadage ndetse n'iz'Abanyamerika kuri iyi mbunda ya karahabutaka idasanzwe ariko nanayibonyeho no muri Ukraine nabonye hari ingabo za Ukraine ziyifite ziyikoresha ku butaka nk'uko biri kugaragara hano imyitozo bayimereye nabi aha ngayo nguko nyuma rero yuko aya makuru tuyamenye abantu cyangwa se abantu bamaze kumenyera iby'intambara ayo namwe mu makomenti hano turimo nza kugenekereza kuyashira mu Kinyarwanda ndeba ibyo abantu bavugaga bari barimo kwandika bamwe bavuga uyu ni Michael Erickson yanditse ndagerageza mbihindure mbivuge mu Kinyarwanda bitewe n'icyongereza cyanjye gice ariko ndagerageza yagize ati noneho uburusiya burapfuye bitewe n'iyi myitozo turi kubona ya Otan iri gukorera mu bihugu bitandukanye aha witwa Gabriel aravuga ati nubwo mwakwitoza inshuro ijana ntabwo mushobora gushobora uburusiya bwarabiteguye witwa Annette ya nawe yanditse aravuga ati
aravuga ati ahubwo Otani mbona ariyo ishobora gushoza mbona ariyo ishobora gushoza intambara ariyo ishobora gushoza intambara y'isi bitewe n'ukuntu ihora yibonekeza ati ibihugu byose maze kujyamo irwana nta kintu na kimwe isiga ejuru byose siga isiga yamaze kubyangiza katurebe uyu nguyu witwa ngo ni Carlton yavuze ngo ingabo ngo noneho ngubwo ngo mwageze muri Macedonia ubwo mwageze muri Macedonia kwakorera training ngo birumvikana Macedonia ifite abantu bakeya ngo ni muhacumbike ngari kinzari zahabicira ayo namwe mu comment y'abantu benshi hariho uwitwa Janet Kasifa yavuze ati ngo ni ubwo mwagira mute mwitoza inshuro zingahe mwitoza inshuro ijana ntabwo mufite icyo mwashobora gukora ku Burusiya uwitwa Joseph Ahing aravuga ngo abarusiya barabiteguye ntabwo mushobora kubatsinda dore ibyo bari gukorera Ukraine iyo mujya kugira imbaraga mu bamwara yitabaye uwitwa Badru Ashirin aravuga ngo nugukanga ngo niterabwoba ngo nugukanga niterabwoba kuki mutajya kurwana muri Ukraine ngo muyifashe kandi mwarayishukaga ko muzayitabara guys jewe rero narindi kubasomera comment z'abantu bagiye bandika kuri kino kinyamakuru nyuma yaho tubone dutahuriye yuko ingabo za Otan zirimo zirakora imyitozo mu buryo bwibanga nange rero narimba ramburiye amwe mu makuru ya cicikanye yerekana izi ngabo za Otan bamwe banavuga yuko bashobora kuba barimo kwitegura kujya mu ntambara yeruye n'u Burusiya ni Vidi Frank nkuko bisanzwe jyewe reka mbareke turi kumwe mu yandi makuru ataha.